Guys, nyuma y'uko umuvandimwe Remiskit ambwiye yuko agiye gushootinga filime ya danger, nanjye mise mvuga ati reka mbakubitemo akandi gafilime. Ubu mwarimu nkumbuye. Ubu noneho twazanye location, nayitinye, ni location nziza. Waje gushaka location, uri kubona ko ni location rwose ureba nawe ukabona ko ari nziza. Ndi kugira ngo mundebere namwe mumbwire niba bikwiye neza ko ahantu nahakorera filime. Ese iyo filime mubona izaba ari nziza cyangwa izaba ari mbi? Mumbwire muri comment. Umuvandimwe Remi yambwiye ko agiye kuhakorera filime akiyangiza. Location ngiye kuyimwiba, nta nubwo abizi, ariko gusa muze kumureba, afite channel yitwa Remi Skit, mumurebe, mujye muri comment munamunsabira imbabazi nk'abafana banjye, bigaragare ko munkunda nyine, mwandikemo Renzo. So rero ari buze kubyumva, biri no buze kugenda neza. Rero ubu location ndayiriye, tugiye gukora filime ya danger. Izina ryayo nzaribabwira ku munsi wo kuyikora. So mukore subscribe, ibyiza biri imbere. Ngiye kubaha show iteye ubwoba kandi ya danger mutigeze mubona mu gihe cyose twari tumaranye aha hantu turi kwiyumvira uburirimbo bwa danger. So rero mudushyigikire.